Buri kantu waretse kumbangamira koko, nk'ubwo murambaza iki? Wowe warwanaye, bahaye amafaranga ngo ugende ubwira abantu ngo ufite video yanjye, ngo ndimo ndarigata muri wuncenje. He, ngo murarigata he? Ngo ndimo ndarigata mu musi wa gege. Yego nyine, ruriya ruhara se si urwowe twabonye? Umuntu w'umugabo wubatse ufite n'abana, umuntu araza akavuga ati: "Ngiye kugurira akawunga k'20,000," usebye buri kantu, ngo buri kantu akina. None se buri kantu, ukimara kumva Abanyarwanda bari kuvuga ngo warigase mu musi wa gege, ikintu cya mbere wakoze wahise ukora iki? Icya mbere nakoze, nahise nseka cyane. Ehe, duhe story. Ubwo aho wari uri wahise uvuga ngo iki? Ndavuga ati: "Mu Rwanda turacyafite ibigoryi byinshi cyane bibasha kureba video nk'iriya bikezera ko ari njyewe." Ariko buri kantu, nubwo uri gushaka kwihakana uriya muntu murasa. Oya, uriya muntu udusa mu kibuno. Cyampaye nka data, ngo musahe? Mu kibuno, urumva? Ngo ubu tuvugana ngo ufite iki? Urumva, ubu tuvugana njye mfite video y'iminota 5 y'uriya muvandimwe. Buri kantu, nanjye ko ngiye kuguhara bikankamera nk'uriya wakubeshye ngo warigase umusi wa gege. Ntabwo aka kanya ushobora kumparika ngo bikunde. None se buri kantu, ni ukubera iki bashatse kukubeshyira ngo warigase umusi wa gege? Impamvu yabyo ni uko nta wundi muntu urenze mu Rwanda babyegekaho ngo narangiza abavugeho bamenyekane. Ese buri kantu, ngo iyo uvuze ku muntu bigenda gute? Njye kukuvugaho ihita umenyekana.